watching Women TV. This is it. Imperi oye! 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 Ubumwe oye! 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 Demokrasi oye! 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 Amajyambere oye! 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 Murakoze cyane, mufate ibyicaro. Oye! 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 Nyakubahwa mushyitsi mukuru, ukaba na vice presidente umuryango RPF Inkotanyi ku rwego rw'umujyi wa Kigali, kubaha presidente w'urugaga rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi ku rwego rw'umujyi wa Kigali, nyakubahwa uhagarariye imiyoborere myiza umuryango FPR Inkotanyi ku rwego rw'umujyi wa Kigali, nyakubahwa ukuriye imiyoborere myiza ku rwego rw'akarere ka Gasabo umuryango FPR Inkotanyi, banyakubahwa mwese muteraniye hano, bahaye ikaze kandi ndabasuhuje mwaramutse. Mbanje kubashimira cyane kuba mwitabiriye ibi biganiro, kuba mwitabiriye ubutumire, ni iby'agaciro kuri twebwe, kuba mwigomwe izindi nshingano mwari mufite, ariko mukaza kwifatanya natwe muri iki kiganiro cy'ingenzi. Nk'uko mubibona, insanganyamatsiko yacu ni uguhuza neza inshingano z'urugo, iz'umubyeyi n'iz'umuyobozi mwiza mu rugendo rw'iterambere. Nkaba nshimiye rero abayobozi mu nzego zitandukanye baje kwifatanya natwe kugira ngo batuyoborere iki kiganiro, badufashe kugira ngo tuze kuganira kuri iyi nsanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga cyane ku nshingano dufite nk'abayobozi, nk'abakozi zo guhuza inshingano zose tuba dufite mu buzima bwa buri munsi, kuko twese abenshi hano turi ababyeyi. Watching Women TV, this is it. Banyakubahwa banyacyubahiro, banyakubahwa banyamuryango, ndabasuhuje kandi bashimira ubwitange n'umurava mwagize mukitabira iyi gahunda. Umuryango FPR Inkotanyi utarobanura kandi uhora urajwe ishinga nuko igihugu cyatera imbere. Ukuba umuryango ari ishingiro ry'imibereho y'igihugu, kandi umuryango ukaba ugizwe n'umugabo, umugore ndetse n'abana, watekereje binyuze mu rugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi ku rwego rw'igihugu, badutegurira ibiganiro nk'ibi kubera yuko hari ibibazo byagiye bigaragara bibangamiye iterambere ry'umuryango, aho usanga dufite inshingano z'ubuyobozi, tukaba dufite akazi dukora mu buzima busanzwe bwa buri munsi, kandi dufite n'abana tugomba kwitaho. Dusanga izo nshingano dukwiriye kuzihuza kandi nta kibangamiye ikindi. Dusanga abana babigwamo. Ni muri urwo rwego rero hateguwe iki kiganiro. Ni mu gihugu hose, ntabwo ari hano mu karere ka Gasabo bonyine, kugira ngo abantu bafite aho bahurira n'izo nshingano zose bahure, twungurane inama, twungurane ibitekerezo, turebe icyakorwa kugira ngo twubake u Rwanda twifuza. Abana twasanze
bameze nk'abateraganwa bikabaviramo kujya mu biyobyabwenge, bikabaviramo imyitwarire idasanzwe, kubera ko akenshi usanga ingo zacu twarazihariye abakozi, ugasanga twebwe twikubira muri ka kazi na za nshingano, hanyuma abana bakibagirana. Niyo mpamvu rero umuryango FPR Inkotanyi watekereje guhuza abantu bagize umuryango, kuko umuryango utariho nta terambere. Women TV, this is it. Nejejwe rero no kubana n'aba bantu turi kumwe hano bose nubaha, harimo komiseri wa komisiyo y'imiyoborere ku rwego rw'umujyi wa Kigali, murabyumva ko anyoboye, ariko aka kanya ndamuyoboye, akaba na honorable senateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda, ni na profeseri, ni umwarimu muri kaminuza, Professor Cyprien Niyomugabo, reka tubikomere amashyi. Turi kumwe kandi na Madame Isabelle Kalihangabo, ni umunyamabanga mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Murumva ko nawe akomeye, reka tumukomere amashyi na rukakoze. Turi kumwe kandi na Madame Jeanne d'Arc Gakuba, akaba ari honorable senateri ucyuye igihe, yari vice president wa Sena y'u Rwanda, akaba yarigeze kuyobora n'umujyi wa Kigali, ari vice mayor. Reka nawe tumwakire. Hirya ye hari Madame Jackie Kamanzi, abagore bose bari aha baramuzi. Ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama y'igihugu y'abagore. Hanyuma rero ntagiye muri byinshi, Cecile yabisobanuye, yasobanuye impamvu y'iki kiganiro. Ni ikiganiro kirebana n'umuryango. Umuryango atari uyu nguyu n'uyu nguyu urimo, ariko noneho umuryango wa hahandi twese dukomoka, aho twavutse, aho dutuye, aho turi uyu munsi, ni umuryango buri wese aturukamo. Aba bantu bari imbere ahangaha, ikintu cyanshimishije ni uko bose bafite imiryango, buri muntu wese azi icyo umuryango uvuga. Muri iyi minsi hari ibibazo byinshi, cyane cyane hano mu Rwanda turabona abana bari mu biyobyabwenge, turabona abana bari ku mihanda, hari gahunda nyinshi muri uru Rwanda ziriho zirengera umwana. Umwana ni umuntu ufite icyo avuze hano muri uru Rwanda. Gutanga ijambo ku batumirwa bacu batuganirize, ndahera kuri Madame Isabelle Kalihangabo, nk'umuntu uhagarariye urwego rw'ubugenzacyaha RIB, aduhe ishusho atugaragarize ese bihagaze bite muri RIB, cyane ko ariho bakira ibyaha, niho bakira abana bahohotewe, niho bakira abagore bisha abagabo, niho bakira abagabo bisha abagore. RIB niyo izi neza ibyaha biri muri uru Rwanda kandi byinshi bishingiye ku muryango. Madame Isabelle, tuguhaye ikaze kugira ngo utange kutwereka ishusho nyayo y'uko umuryango nyarwanda uhagaze muri ubu ngubu, bijyanye n'ibyo mukurikirana mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Murakoze Dorothy. Nk'uko muteruye ikiganiro uko imiryango ihagaze muri iyi minsi mu Rwanda, ntabwo ari ibintu umuntu yakwishimira cyane. Ntabwo ari yose ifite ibibazo, ariko imyinshi ifite ibibazo, kandi ibyo bibazo nta gice na kimwe twavuga mu miryango y'Abanyarwanda byihariye bigaragara mu byiciro byose by'imiryango, yaba iy'abayobozi, yaba iy'abaciriritse, abashoramari, ndetse na ba bandi dushinzwe kuyobora. Agaragaramo ibibazo bikomeye, ibibazo cyane cyane mu by'ukuri twavuga ko bishingiye
kumakimbirane. Imiryango ifite amakimbirane ubundi twashimira umuryango FPR yuko wateguye ibi biganiro aho abantu bicara bakaganira kuri iki kintu. Kubera ko nk'uko tubibona mu rwego rw'igihugu rw'ingenzacyaha, amakimbirane ni intandaro y'ibindi bibazo byinshi cyane bitari mu ngo gusa ariko no ku bindi, ku miyoborere, ku iterambere ry'igihugu uciye no ku iterambere ry'abantu mu giti cyabo ndetse no ku mutekano. Ni intandaro rero y'ibyo bibazo byose kuko bidindiza imikorere y'izo nzego, bidindiza imikorere yabo bifiteho ingaruka kandi bikanaba intandaro y'ibindi byaha byinshi. Kuko rero turi kuvuga ku muryango nabaha ishusho mu by'ukuri y'ibyaha bishingiye ku makimbirane cyangwa se ibyaha biterwa n'amakimbirane ndetse n'ibyaha bikururwa n'amakimbirane mu ngo. Muri ibyo byaha bifite nibura amashusho atandukanye, ariko reka duhere ku mibare dufite nibura y'igihembwe kirangiye. Turebye kuri ibi byaha by'amakimbirane, reka duhere ku bibera hagati y'abashakanye, twavuga nko gukubita no gukomeretsa. Mu gihembwe gishize ni ukuvuga kuva ku wa gatandatu kugeza mu kwa cyenda, abashakanye barwanye bari 307 mu gihugu hose. Ariko turebye muri Gasabo twakiriye ibirego 20 by'abarwanyi, abagabo n'abagore barwanye icyaha cyo gukubita no gukomeretsa. Kwicana ubwicanyi mu gihugu twakiriye ibibazo by'abashakanye bicanye 17 muri Gasabo dufitemo 2. Guhoza ku nkeke ibyo ni nabyo byinshi, twakiriye 593. Muri Gasabo harimo 66. Ibikangisho ni ukuvuga ngo yamukangisha nakwica, nzakwica, nzagutema nabi wanyu bose mbamare. Ibyo rero ni bimwe mu byaha bikomeye twabonye bikunze gukorerwa mu ngo kandi bitewe cyane cyane n'amakimbirane. Iyindi ngaruka ikomeye ni abana kubana no kuba inzererezi, abana buzuye disability centers za rehabilitation centers n'abana baturuka mu miryango ifite amakimbirane abenshi. Ikindi ni ukwishora mu biyobyabwenge. Iki nanone kiranatugarukaho cyane cyane nkatwe ababyeyi bajijutse bari mu buyobozi, usanga abana bacu abenshi barishe ku biyobyabwenge. Iyo ugiye na Iwawa usangayo abana baturuka mu miryango ikomeye, imiryango yifashije mu miryango imwe y'abayobozi. Abo bana akenshi usanga biterwa n'uko nabo ubwabo batigeze bahura n'ababyeyi babo ngo babigishe izo ndangagaciro zikenewe. Bahaye imibare nibura ku bijyanye n'ibiyobyabwenge kugira ngo mbere kuko ikibazo gikomeye. Mu kwezi gushize twakiriye ibibazo 478 by'ibiyobyabwenge. Mu bakurikiranyweho ibiyobyabwenge haba gucuruza haba kubinywa 483, muri bo 417 ni abana n'urubyiruko ruri hagati y'imyaka 18 na 30, ni 53% y'abayobozi. Naho abari munsi y'iyo myaka 18 ni 23. Birumvikana yuko nanone iki kibazo cy'ibiyobyabwenge gihangayikishije kandi nanone gituruka ku ngaruka z'imibanire itanoze cyangwa se kutubahiriza neza inshingano za kibyeyi. Mu by'ukuri RIP mu rwego rw'ubugenzacyaha ndetse n'izindi nzego za leta bifatanya, hariho ingamba ziri, ingamba zo gukumira, ingamba zo kwita ku bagize ibyo bibazo. Ku bijyanye no gukumira, hari ubukangurambaga bukorwa buhagije, bukorwa
mubyiciro byose abaturage muri rusange bana abanyeshuri ndetse no mu babyeyi aho ngaho twavuze bafite ibyo bibazo ibiganiro bitandukanye ku maradiyo na televiziyo ndetse no gukora ibyo dufatanye n'izo nzego tukanagira gahunda ya Isange One Stop Center ifasha kwita ku bakorewe ihohoterwa ryo ari ryose rishingiye mu gitsina cyangwa rikorerwa mu ngo mu byiciro bitandukanye harimo n'abo bana ariko igikomeye cyane tubona ni uko gukurikirana icyaha birimo imbaraga inzego zirahari n'ubushobozi burahari ariko dusanga imbaraga nyinshi cyane zikwiye kuba mu gukumira gukumira kuko umugabo arwanya n'umugore umugabo wasambanye umugabo ufite inshoreke iyo umukurikiranye ukamuvana mu rugo ukemuye ikibazo kimwe ariko hari ikindi udakemuye ikibazo cya wa muryango n'inshingano z'umuryango ugasanga rero ni ngombwa yuko gukumira ibyaha bijyana no kwita cyane cyane ku muryango kugira ngo uyu muryango ubungabungwe kuruta kuwusenya kuko nubwo twebwe mu bugenzacyaha dukemura ikibazo kimwe cyo gufata uwakoze icyaha tukamukira mu butabera agakurikiranwa ntabwo ibyo byubatse umuryango mu by'ukuri twifuza kubaka ibyo tubyumvikaneho neza ntabwo izigera ihagarara kubakurikirana ariko ntabwo tubona ko ari byo byubaka umuryango byakabaye byiza turinze umuryango kugera kuri ibi gukurikirana akaba ari rero ntabwo nagira ngo nsoreze murakoze rero abagore Jackie abagore barashinjwa ibintu byinshi abagore barashinjwa kujya mu tubari bagatinywa abagore barashinjwa gucuruza abana abagore barashinjwa mbese kuba batacyuzuza inshingano z'urugo abandi bakavuga bati ibibazo by'abagore ubundi byanakemukiraga mu migoroba y'ababyeyi bakavuga ngo ubungubu imigoroba y'ababyeyi yabaye ibibi n'abasigaye bajyamo bagiye guteranya amafaranga y'itsinda ntibavuge ku bibazo by'imiryango abagore ubungubu babaye abashyize ibisoni mu kimuhana ngo yumve Jackie abagore uyoboye urimo urababona ute hose tuguhaye ijambo murakoze cyane rwose murakoze banyakubahwa bayobozi b'umuryango karere ka Gasabo mwadutumiye ngo tuganire nange mushimire cyane cyane urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango RPF Inkotanyi mbasabe tubahe amashyi n'impundu kubera gutekereza ko twari dukeneye inyuma abagore rero njyewe uko mubavuga siko mbabona ntabwo twuzuzanya kuri ibyo ntabwo ari ukugerageza kwidefanda ariko abagore mu by'ukuri nibo bateye intambwe kugira ngo batekereze ko uyu mwanya tuwukeneye mu gihugu hose ntabwo ari mu karere ka Gasabo kugira ngo abayobozi batangije iyi gahunda babitubwiye iyi ni gahunda iriho mu gihugu hose kuba rero byaranatangiriye no ku bagore nuko bageze aho babona ko ari ngombwa ko iki kiganiro kibaho mu gihugu babonaga ibibazo bitandukanye abambanjirije bagiye bakomuzaho tunaziranyeho kuko turi ababyeyi turi abayobozi turi abantu muri community turi mu muryango mugari w'igihugu cyacu ubwo rero babonye ko ari ngombwa ko abantu bicara bakaganira nagira ngo mbibutse ko mu nama rusange mu ntego rusange y'umuryango y'umwaka ushize umushyitsi mukuru twari dufite nyakubahwa First Lady yaduhaye umukoro kugira ngo tuganire kuri iki kibazo urumva rero ko isoko y'igisubizo yaturutse ku mugore kandi bizatungana muri nta kintu cyatunaniye twahagurutse tungana dutyo nagira ngo nkore introduction gato ngaruka ku bijyanye n'ukuntu iki gihugu cyacu natwe ubwacu nk'abanyarwanda twihaye inshingano tubishyira no mu itegeko nshinga
uburyo tugiye gufata umuryango wacu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda twitoreye muri 2003 tukarivugurura muri 2015 mu ngingo yaryo ya 27 igira iti mu gika cya mbere umuryango ni wo shingiro kamere bw'imbaga y'abanyarwanda ukarengerwa na leta icya kabiri ababyeyi bombi bafite uburenganzira n'inshingano zo kurera abana babo icya gatatu leta ishyiraho amategeko n'inzego bikwiye bishinzwe kurengera umuryango by'umwihariko umwana na nyina ndi umugore nagomba mu mashyi kugira ngo umuryango ugire ubwisanzure umuntu ni ndahungabana muri aya mahame remezo rero nagira ngo ngaruke mu mahame remezo ari muri itegeko nshinga ihame remezo ryacu rivuga ngo twiyemeje guharanira ko haba uburenganzira bungana mu banyarwanda no hagati y'abagore n'abagabo bitabangamiye amahame y'uburinganire n'ubwuzuzanye bwabo mu iterambere ry'igihugu murumva ko itegeko nshinga ryaduhaye uburenganzira riduha inshingano nk'abagabo n'abagore b'iki gihugu riduha inshingano yo kurera abana dufatanyije ridutegeka mu by'ukuri nitwe twitegetse kuko nitwe twarikoze itegeko nshinga ni iryacu ibi biraha tuvuga niko twavuze ngo niko tugiye kuyoborwa niko tugiye gukora niyo identity dushaka nk'igihugu ibi biraha rero mu by'ukuri uwagira ikindi cyose avuga agomba kuba afite ibingibi nka bottom line niba ni umugabo niba ni umugore igihugu kigezeho iki ese mfite iyihe nshingano ubwo rero tuvuze ngo umugore ngo baramushyira mu majwi umugore baramunenze umugore mu by'ukuri ni ukuvuga ngo abo bantu ntabwo baba bazi ibiri hano cyangwa se bahemutse babitekereza baranabitora ariko intentionality to follow it up to make it your own life tugomba kubigira ubuzima tukanagenzura ko birimo kuba byaba bitarimo kuba cyangwa twabona ikinyuranyo niyo mpamvu y'ibi biganiro tukongera tukicara hamwe ese ibi bintu twiyemeje mu by'ukuri biriho biraba nibwo buzima bwacu niyo identite yacu niyo mpamvu rero y'ibi biganiro nagira ngo rero ntatinze ubwo nagira ngo wenda ntange iyo baburoni ariko n'ibi biganiro bitekerezwa abantu barebye ku kijyanye n'inshingano z'umugore hambere mu Rwanda rwo hambere dusanga umugore uko Dorothy yari yabivuze umugore n'umutima w'urugo ariko akenshi imirimo ye yaberaga mu rugo ariyo guhuza ibikorwa byo mu rugo akareberera abarugize abarusanga baza barugana akareberera abana mbese agakorera byinshi mu rugo noneho abagabo bakajya gushakisha hanze y'urugo mbese ibirenze urugo cyane cyane byo by'ububanyi n'ahandi cyangwa no gushakisha imibereho akenshi hanze y'urugo bigakorwa n'umugabo ariko kubera intambwe tumaze gutera mu iterambere kubera igihugu cyacu ko ari igihugu kitagira n'umwe gisiga inyuma ari igihugu kireba ko abantu baringaniye imbere y'amategeko ariko banuzuzanya mu mibereho ni ukuvuga ngo hari ibyahindutse ubundi abagore niba batigaga ubu bakaba biga bakaba bashobora gukora imirimo hanze y'urugo bakaba bashobora gucuruza umugore ashobora kuba ayoboye idini cyangwa itorero ni ukuvuga ngo imirimo ye irabera ku rusengero ntabwo ari mu idini rye ntabwo riri mu rugo rwe ni ukuvuga ngo umugore noneho yagiye hanze y'urugo ashobora gukorera hanze y'urugo imirimo myinshi bitameze nka kera ibyo rero bivuze ngo hari ibyo rimwe na rimwe ngo bizamusaba ko hari undi muntu uri mu rugo yaba ari uwo bashakanye yaba ari n'abandi bantu muri komunite bafatanya kugira ngo inshingano zikomeze kuko ubuzima bw'urugo ntibwahagarara nanone kuko twagiye gukorera imirimo hanze uyu munsi turimo turareba niyo mpamvu iyi mpano barebye abantu baravuga bati reka dushyireho abantu b'inararibonye bafite icyo bazi mu bijyanye n'imiyoborere
ariko nanone bafite icyo bazi mu bijyanye n'imiryango. Urundi ashaka kuvuga indangagaciro. Indangagaciro ni zo zigomba kuza bwa mbere, indangagaciro ziranga urugo, zifashisha mu kurera abana, ariko ibyo byose kugira ngo baboneke kuganira, abantu biyamiye dukore mu kazi, adutunze, no kuba umubyeyi, tugomba kubonera urugo, haba kandi akabuze. Rero nawe urugero wahabwa saa. Ugiye ku isi mbere y'umugoroba cyangwa n'ahantu ukareba abagore bahicaye n'abagabo banywa inzoga barya n'inyama barya gute uwo mwanya wo gukora ubushakashatsi gusa kuri nabukuze ukamara amasaha abiri atatu adaka akaba yamaraze ni ukureba kuki ushize imbere umwanya ntitugomba kugira urwitwazo umwanya ubahari ahubwo ingo zacu ibanza wagira ngo tuzijyamo tuzubaka tutumva inshingano tugiyemo icya mbere rero burya biganiro hari ikintu bita umutima umutima umugore ni umutima w'urugo kuko buriya abagabo ni abantu boroshye cyane bava muri ya buri byose buriya umugore yo yakweretse ukuntu niba waba watangiye gutaka kuko umugore akumenya vuba vuba buriya imana irimo abantu yahaye umugore ikintu cyitwa umutima uri mu indangagaciro kuko indangagaciro ziba mu mutima izo ndangagaciro iyo zikoresheje umugabo kugira ngo amucire yabije ariko yamuretse umugabo uriya umutima wakeje uroha ushakashatsi twarabigaragaje uroha iyo arebye hirya akagira gutya akabona indoro yindi ya yindi kubera imyaka ibiri itari icumi makumyabiri mirongo itatu ishize utangira kubona itakiri indoro ariko iyo wamuboneye umwanya ukamwereka ya ndoro yacyagiye ijyanye n'icyiciro cy'imyaka nawe agezemo wa rukundo rugakomeza uwo mwanya rero tuwushaka ikindi abagabo bakeneye kwigishwa bikomeye cyane ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ntabwo abagabo twari twabyumva neza abagabo bumva ari nk'ikintu kimeze nko kwigaranzwa abagabo noneho kuko babibonye nk'inyungu ariko kuko umugore wabaye gitifu w'umurenge ukajya kubona mu kwezi azanye amafaranga yawe agufashe gukemura ibibazo nk'ibi ahubwo ntiwabona kumuhinga nawe akazajya ugiye kubwira undi munsi kuriya n'ibindi tudakoresha ariko amajyambere tugira mu rugo zajya mu turiya tuba tugiye kuziganira rimwe na rimwe tuganira muri za ntebe zo muri salo duhoramo ni na ngombwa guhagira ahantu abantu baganirira ndetse rimwe na rimwe mufite mu rugo mukajya ahandi hantu hatari mu rugo kugira ngo mwisanzure muri rimwe mu rugo zivuga nazo zibabwire n'ibiti bibabwire muganire mushake igisubizo hakaba rero umuryango umuryango ntimutekereze waho tujya kuba ari benshi bafite inzu umuryango umuryango w'imana buriya mu madini tubamo tugira abatubyara muri batisimu kera habaga bakubwiye mu mpande muri batisimu cyangwa mu rundi rugo kandi aba hari inkari kuko ugomba kugira umuntu uruhanura n'inyungu zanyu zidafite umuntu umugize akabaho rimwe na rimwe karashoboka mudafite umuntu ushobora kubahanura uwo mwagenda ukabwira umeze neza mbese umeze nka nyirasenge ku mukobwa nyirasenge ni umuntu w'umuntu ukomeye cyane n'uwo muntu utamushatse utatwabaye ikibazo runaka hajya twakurikirana nabyo ni ngombwa kuko abanyarwanda kera mu bushobozi bwabo kuko nawe ufite urabona ngo ntazi ntatakuma n'amahembe ishobora kubaho ariko se ayo mahembe kugira ngo atacika adahomboka umuryango ni umuntu wabahanura ibyo byose rero ni ibyo tugomba kongera kubaka ariko abagabo bakongera kumva ko rya mahirwe ryaje n'uburinganire rizana rigatuma abagore bakora imirimo bakaza bagafatanya bagateza imbere urugo iyo baganiriye kuri byose barushaho gukora iki ubu rero twari dukwiye gukora iki mu masibo yacu mu rugo twari dukwiye kumenya ingo zibanye neza n'ingo zibanye nabi tukamenya n'ikibitera bagashakamo abahanuzi kuko abahanuzi ni ngombwa.
watching Women TV. This is it. Umubyeyi w'umugore cyangwa umubyeyi w'umugabo
ushobora kongeramo indi saha imwe nimugoroba ugakata ku kindi wari gukora ukicarana n'aba bana ukamenya umwuka bahumeka ukamenya apeti bafite bari ku meza utarigi ukamenya impamvu atarigi uwumye iminwa ukamenya ko wenda atangiye gukurura bya bintu si byo udatahira igihe ukamenya ahanyuranihe si umuntu ukwiye kurusha uburenganzira bw'umwana wawe n'indi ugomba kumwigarurira ugomba kumushakira umwanya ugomba kumwereka urwo rukundo ugomba no kumutoza kuko ejo niwe uzagusimbura nk'umubyeyi ejo niwe uzagusimbura mu nshingano z'ubuyobozi kugira ngo yubake igihugu kugira ngo rero mbashime murakoze iyo ufite umuryango uhereye ku mugore n'umugabo kuko abana baza nyuma umugore n'umugabo baba babanje gukundana icy'ingenzi rero intego tuvanye muri iki kiganiro ni uburyo ki habaho umugore n'umugabo bakundanye yewe batangiye n'urwo rugamba rwo kubaka urugo ariko bafite intego kandi bayihuje mudahuje intego buri wese yajya yikorera ibyo unakikorera ibye niho tubonera ba bandi koko usanga bamaze imyaka ibiri itanu bagatandukana ariko RPF ireba kure yatekereje kuri ibi biganiro kugira ngo nk'abanyamuryango nk'uko tuzi twese ko ariyo moteri ya leta iki kibazo ntabwo kizananira Watching Women TV, this is it. Aka kanya rero na kanya keza na kanya kadasanzwe aho turi kumwe n'umudamu aka kanya reka tangira bibwire nitwa Rugera Jeannette nkaba ndi umuyobozi w'urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango FPR Inkotanyi mu karere ka Gasabo nkaba ndi na rwiyemezamirimo ndi umucuruzi mfite hoteli yitwa Greenwich iherereye mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo Jeannette rero uyu munsi ni umunsi mufite teme nziza cyane ese wayisangiza ku banyarwanda badukurikiye insanganyamatsiko y'uyu munsi ni uguhuza neza inshingano z'umuyobozi cyangwa umukozi urugo n'iz'umubyeyi mu rugendo rw'iterambere si Jeannette yaba atakurikiye wabasha kubabwira yego birashoboka yuko waba umuyobozi mwiza kandi ukaba n'umubyeyi mwiza yego birashoboka niyo mpamvu tuvuga triple role birashoboka kuko buri Imana ifite uko yaturemye niba dufite izi nshingano zose nuko dufite n'uburyo tugomba kuzihuza byose ni ubushake ikintu cyose umuntu akoze yishimiye kandi agishaka kirashoboka ikindi twakongera ibiganiro tukungurana ubumenyi aho mugenzi wawe watsikiye ukamugira inama kuri jyewe numva ko bishoboka rwose ntabwo nta kivuga yuko niba uri umuyobozi utaba umubyeyi mwiza hari umwanya ugomba kugenera akazi ukora ubuyobozi n'umwanya ugomba kugenera urugo ugomba kugenera abana uwo mwanya rero tureba uburyo tugenda tubihuza ariko muri bwa bwuzuzanye n'ubwumvikane reka tubashimire cyane rero tubifurize kugomeza kugira ibihe byiza murakoze cyane rero nk'uko mwabibonye turi kumwe n'abadamu bashoboye turi kumwe n'abadamu bavuga ati birashoboka rwose ko umuntu yaba umuyobozi akagera no ku bindi yaba umuyobozi akaba n'umubyeyi rero reka turi kumwe n'umubyeyi reka atangira bibwira murakoze nitwa Mukarubega Zulfati nkaba ndi vice chairperson w'umuryango mu mujyi wa Kigali Zulfati rero ni iki kintu abanyarwanda bakoze buriya umuntu arimo yibwira abanyarwanda biba byiza murakoze uretse nk'uko mbabwiye ko ndi vice chairperson w'umuryango mu mujyi wa Kigali ariko ndi na rwiyemezamirimo akaba ari igihe washinze iriya University of Tourism Technology and Business Studies
turaganira rero uyu mwanya turi muri yego birashoboka ese birashoboka koko ku mudamu yawe umuyobozi mwiza akaba n'umubyeyi mwiza birashoboka cyane cyane ko dushobozwa na nyakubahwa perezida wa repubulika we mbanza no gushimira cyane mpora nashimira nzanashimira igihe cyose mu buzima bwanjye ko mu rugamba rwo kubohora igihugu yatekereje ko umugore nawe ashoboye niho hanavuye kumva ko akangurira buri munyarwanda kazi wese ko agomba kugira uruhare aharanira iterambere rye n'iry'igihugu cye afatanya na basaza be ni muri urwo rwego rero ubona na RPF inkotanyi ariyo moteri ya leta yashyizeho ihuriro ryitwa urugaga rw'abagore rushamikiye kuri RPF inkotanyi ni nayo nama turimo mbereye umushyitsi mukuru hano muri Gasabo ngirango rero mwabyiboneyeho mudamu Zulfata Tsukira ati birashoboka cyane ko waba umuyobozi mwiza ukaba n'umubyeyi mwiza kandi tubwira ati n'ibintu bitatu mwese rero mwabyumviye reka mbashimire nawe mushimira mwifuriza kugomeza kugira umunsi mwiza mwakoze cyane kuri uyu munsi rero nk'uko nakomeje mbibabwira uyu mwanya tubafitiye abantu batandukanye nanu sabadamu gusa rero n'agashya turi kumwe n'umuntu hano kuri Women TV reka atangire umuntu yibwira abadukurikiye murakoze cyane ndi professeur Niyomugabo Cyprien maze imyaka 2027 nigisha muri kaminuza ariko muri iyi minsi nkaba naragiye mu zindi nshingano zo kuba umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda nkaba ndi umushakashatsi ndi umwanditsi ndetse nkaba nkora n'ubushakashatsi cyane cyane mu bintu bijyanye n'imibanire y'abantu iby'indimi umuco ubumenyamuntu ibibazo byose twaganiragaho buri gihe cyose mpamyibaza Spiriye rero turakubaza ni byiza ko turi kumwe na professeur muri aka kanya n'iby'agaciro kuba dukurikiye uyu munsi rero dufite tema nziza ushobora kugezaho abanyarwanda uyu munsi ikintu nshaka ko tuganiraho ni uburyo umubyeyi w'umugabo umugabo akaba ari umuyobozi ashobora no kuzuza nanone inshingano ze zo kuba umubyeyi akaba nanone umuntu uba mu rugo ubana n'umugabo ubana n'abana n'abaturanyi n'abandi baruzamo icya mbere na mbere ni uko njya amahirwe nagize njya gushinga urugo nabanje kugira amahirwe yo kumenyana n'uwo twarushakanye tumaranye buri myaka 25 ariko mbere y'uko dushyingiranwa twa tumaranye imyaka 7 ayo ni amahirwe nagize noneho andi mahirwe nagize akomeye cyane ni uko mama yarankundaga cyane noneho nyuma aza kwitaba imana mvuga kuko yankundaga nanjye mu kwimisha za nkunda umugore wanjye iyo rero nayo n'andi mahirwe nagize akomeye cyane noneho ngize n'amahirwe tugira umugisha tubyara abana mbyara abana bane umuhungu umwe n'abakobwa batatu mu kubaka urugo icya mbere ni ikizerane kugirana umuntu icyizere nanone abantu bakagira icyo bita ubworoherane bwa bworoherane bukagaragarira cyane mu biganiro urugo rutubakiye mu kuganira ntirubaho kuko njyewe mfite amateka yanjye nawe afite amateka ye ariko duhuye twaje tuba umuntu umwe muri ubwo buryo bwo kubaka urugo ariko turi umwe muri babiri ni ukuvuga mfite ibinshimisha afite nkajya nkunda gukina basikete akunda kujya gusenga ibyo byose bikaza mukabihuza mukabana kandi wa muntu umwe kuganira rero ni ikintu gikomeye cyane kuko iyo mutaganiriye akabazo gato cyane kera abanyarwanda byaba bavuga imbere yageze gutambuka itambutse umugabo ati wari we niciye hariya umugore ati ya si we yaciye hariya baza kurindwa kuyurwa iyo mbere yaciye maze bararwana ye bararwana urugo rwa rugeze aho rusenyewe kubera iki kubera yuko kubera iyo mbere gusa kubera ko habuze umuvamo ati reka nurebe undi nubwo nyina yibonye hariya ariko nemere ko yaciye hariya icyo gihe rero mu rukundo habaho kwigomwa kwigomwa ukavuga uti reka ngire hakajya umworohera undi
hakagira uworohera undi kugira ngo ibintu bigende. None ikindi gikomeye cyane mu rukundo ni indangagaciro. Indangagaciro yo kubanza kubaha umuntu. Umugore ukamubona nk'umuntu wakuye mu muryango, yavukiye mu muryango wamureze umukunda wamuguhaye ku mugaragaro. N'umugore nawe akakubona nk'umugabo, umuntu nawe yahawe n'umuryango bakamukuzanira ku mugaragaro kugira ngo umureme urugo. Bivuga iki rero? Bivuga yuko ufite iyo nshingano yo kwibuka bya bihe bamuguhaga kugira ngo wumve yuko ari ya miryango ikibareba. Niba n'abantu munasenga mushyingirwa na ya mana ikibareba. Ikindi nuko umuntu agomba guhora yigira mushyashya. Mushyashya niba ufite imyaka 50 ukaba uri mushyashya. Kubera niba ufite imyaka 50 umugabo wawe akubona ukaba uri mushyashya, waba ufite imyaka 60 umugabo wawe akubona ukaba uri mushyashya. Mushyashya mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bw'ibiganire, mushyashya mu buryo bwo kwambara, mushyashya mu buryo bwo kumusohokana, mu buryo bwo ibyo byose bituma uhora bishya. Kuko iyo ubonye iyo utabonye ibyo bishyashya, hari igihe abagira umutima woroshye ajya gushaka ibyo bishyashya ahandi. Kandi wagombye kubijya ari umugabo ukabimushakira, ari n'umugore ukabimushakira. Noneho rero buriya ibyo bigenda bikagira ahantu noneho mugira mukazaba abakecuru n'umusaza bakunda noneho birengeje. Kubera iki? Kubera ko babwizanya ukuri. Reka rero tugushimire cyane kandi tugomeze tukwifurize kugomeza kugubwa neza ndetse no kugomeza gufata amaboko abo bana, koko ubwo burere, ubwo bumenyi, ubwo buhanga twese udusakazemo. Murakoze cyane. Nanjye ndabashimiye cyane uburyo mwita ku muryango. Iki gihugu kizaba u Rwanda twifuza rutekanye, u Rwanda rufite ijambo ryumvikana ku isi hose igihe abagore n'abagabo, bakobwa n'abahungu bazashyira hamwe bakazamuka mu mitekerereze, mu mikorere, ikoranabuhanga bakaryumva, bakayoborwa n'indangagaciro za Kinyarwanda zo zatuma tujya mu isi ikusanyabukungu ntidutakare. Wajya ubona umuntu ukavuga uti uriya dore indangagaciro ze, uriya ni Umunyarwanda. Icyo rero ni ikintu cyiza cyane mbifuriza, mbifuriza n'abanyarwanda bose. Murakoze cyane. Aka kanya rero turi kumwe n'umumama umwe twasanze muri iyi nama, watangiye wibwira abadukurikiye. Murakoze. Nitwa kuba Jean d'Arc. Jean d'Arc rero twagusanze muri iyi nama, ngira ngo uri umwe mu bayobozi batumiwe muri iyi nama. Ese ni icyo wabwira abadukurikiye? Icyo nabwira abadukurikiye ni uko ntabwo bihabanye kuba umubyeyi ukaba n'umugore w'umugabo ndetse ukaba n'umuyobozi. Birashoboka iyo harimo kwiyemeza, gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje byose uko ari bitatu, ariko kandi munumvikana n'uwo mwashakanye. Ku birebana rero n'abana tuba twarabyaye, abana n'abagaciro n'abo kwitabwaho, iyo rero uri umugore uri n'umuyobozi, birumvikana ko umugabo hari ibyo agufasha iyo abyumva yabisobanukiwe, ariko kandi ushobora no gushaka n'abandi bantu bakagufasha. Ubwo ndavuga nk'abakozi mu rugo, ariko kuko muri abo bose nta usimburanye na w'umuntu, ubwo umubyeyi w'umugore uba ukwiye kwishakamo umwanya. Ushobora wenda kwigomwa isaha wabyukiragaho, ugafata isaha mbere kugira ngo uwo mwana cyangwa abana ubategurire nk'amafunguro ya mu gitondo, bajye ku ishuri bakubonye, nibabonye ko bitunganije basa neza, bambaye imyambaro imeze neza kandi bagiye bariye. Ibyo bituma wa mwana abona ko mama bari kumwe, akanajyana ku ishuri umutima mwiza ko abonye nyina ntamwifuze. Umwana ashobora gukumbura nyina ari mu mirimo akamubura kandi ahari. Hanyuma na nimugoroba birashoboka ko wataha kare, utashye kare, hari icyo ushobora gukora nanone cyerekana yuko mama ahari. Ubona uko ushobora gusubira mu nzu yawe ukareba, ese ibyumba by'abana banjye bihagaze bite, ese imyambaro yabo iracitse cyangwa se yarashaje, ese aho barara hameze hate. Ibyo byose ni ijisho rya nyina w'umuntu ntari risimbura. Hari n'ikiganiro mama mugomba kugirana mu byiciro bitandukanye by'abana, baba bato cyane,
abo twita ibirezi baba ingimbi n'abangavu babo ndetse n'abamaze kuba abasore bose baba bakeneye nyina buriya ako kanya rero harakajya kagorana ariko nibaza ko bishoboka kuko hari n'igihe umubyeyi w'umugore basigara yicaye abandi bagiye kuryama kwa kuntu wegeranye ibintu ukagira uwo musigarana cyangwa se mugiye nko mu gikoni mukagenda mugafatanya uko utegura bimwe akogereza ibindi ariko muganira ubwo wowe ufite umugambi wo kumuganiriza kugira ngo umenye intumbero ye umenye umwuka ahumeka umenye ibimushimisha ibimubabaza inshuti ze uko mu ishuri bihagaze cyangwa igihe cy'ibiruhuko ukabashakira umunsi ukawubaha waba ku cyumweru ukabutura umunsi ni uwanyu utibwiriranwe ibyo byose birashoboka bitishe inshingano dufite zo mu kazi ariko kandi dutanze n'umusanzu wacu mu kurera dutegura abanyarwanda beza b'ejo hazaza Jean-Berke rero turashya kubaza hari ubwo usanga koko umudamu muri iyi minsi afite umwanya urutse umugabo we noneho ugasanga hari abantu bafite indi myumvire y'uko ni uburinganire akaba yabikoresha nabi ese ku badamu ni kibababwa icyo nababwira ni uko uyu munsi umugabo wawe ashobora kuba afite umwanya uri hejuru kurusha uwawe ukumva bitanagutera ikibazo ariko binashyitse umugore akaba afite umwanya uri hejuru w'umugabo we nabyo ntibikwiye gutera ikibazo umugabo kuko icyangombwa buriya ngira ngo no muri nama tuve nk'uwo babivuze icyangombwa ni urukundo icyangombwa ni ugupangira hamwe icyangombwa ni communication niyo mwarasezeranye ivangamutungo ibyanjye byose ni iby'urugo n'ibyo byose ni iby'urugo igisigaye kuba ari ukugena turabikoresha gute nta kindi ariko rero tubashimire cyane ngira ngo rero nshuti bakunze ba Women TV mwabyiboneye aho umubyeyi yatubwira ati ushobora kwiyambura umwambaro w'ubuyobozi ariko ukaza ukagaruka ukaba umubyeyi mu rugo reka rero tubashimire cyane tumubwira ngo mukomeze mugire ibihe byiza murakoze cyane Women TV uyu mwanya rero turi kumwe n'umujene witabiriye inama watangiye wibwira abadukurikiye murakoze amazina yanjye nitwa Emmanuel turayashimiye Emmanuel turayashimiye se ko waje mu nama watangira utubwire se uhagarariye iki kuba waje muri inama mpagarariye umuryango witwa Elias Rwanda mu magambo arambuye ni Inspire London Youth for Unity and Creativity nitabiye ino nama nk'umuntu uhagarariye umuryango ese Emmanuel kuba twakoresheje ururimi rw'ikinyarwanda umuntu udashobora kumva ururimi rw'amahanga bisobanuye iki mu kinyarwanda ni umuryango ufite icyerekezo cyo gushyigikira cyangwa se gufasha urubyiruko kumva ko rufite inshingano zo kubaka ejo heza gukunda igihugu ndetse no kubaka u Rwanda nk'uko tubyifuza kuko biri mu maboko yacu tugira na sirega yo kumva ko u Rwanda biri mu maboko yacu yego urimo n'urubyiruko rero rwitabiriye inama inama yavugaga ati ushobora kuba umuyobozi mwiza ariko ukaba n'umubyeyi mwiza n'ubu rero hari mesaje wakiriye ni iki wabwira uyu mwanya wa none abajene badukurikiye icya mbere nabanza gushima nababa bateguye inama nk'izi kuko niba twifuza kuba urubyiruko rufite ejo heza ndashobora kuvamo abayobozi aya ni amaboko meza tuba turimo turakuriramo cyane ko ikiganiro cyari kiri kureba ku muryango nyarwanda uburyo ki wakwiyubaka urumva ni inshingano z'urubyiruko icyo ababyeyi igihugu batwifuzaho ni ukumenya kumenya icyo dushaka cya mbere kugira discipline ko ibyo niyo bagaje ishobora kutugeza ku cyo twifuza kugeraho ariko icyo dushima cyane ni uko leta itekereza ikadutekerereza nta maboko meza turi gukuriramo ndetse dushimangira ko bizatugeza aho twifuza kugera icyo nabwira urubyiruko bagenzi banjye ni uko uyu munsi dufite amahirwe y'ubuyobozi bwiza ababyeyi beza badufasha kudutekereza ibyakatugejeje ku nzozi zacu icyo dusabwa ni ukugira discipline tukamenya guhitamo neza cyane muri iyi nama nungukiyemo ko umuntu ashobora gutegura urugo rwe akiri umujene binyuze mu ndangagaciro yo kugira mentor kugira abajyanama
atari kumva ko umuntu muhuriye ku Facebook ku muntu muhuriye mu community runaka bisaba ko tugira indangagaciro za z'umuco nyarwanda tugira amahitamo meza ariko tukamenya bihandi y'urwo rukundo icyo bigamije ni ukubana ariko icyo dusabwa niki ni ukubahana ni ukugira inama ariko tukagira abajyanama nk'uko kera byahozeho umukobwa cyangwa se habagaho umuranga uyu munsi twabita nka mentor mu rukundo kugira ngo ingoza z'iki gihe zigire ireme yego birashoboka ko uyu munsi umujene ashobora gutegura urugo rwe kandi rukazaba urugo igihugu cyifuza igihugu kitegerejeho iterambere nk'uko turi mu bihugu bifite iterambere ryihuta birashoboka tugakunze ba Women TV rero nk'uko tuba twagiye hirya no hino kubasha cy'amakuru ngira ngo mwabibonye ko twagiye tuganira n'abayobozi benshi batandukanye batubwira ati birashoboka cyane ko ushobora kuba umuyobozi mwiza kandi ukagaruka ukaba n'umubyeyi mu rugo birashoboka yuko nyuma yo kuva mu buyobozi ushyira ikote hasi ry'ubuyobozi ukaza ukaba umubyeyi mwiza ukaba wahika nyuma mwabyumviye aho Cyprien yatubwira ati niyo ngeze mu rugo nshyira ikote hasi nkaba naheka umwana nkaba namwoza nkamukorera ibyo yifuza mbabwira ngo rero namwe birashoboka ko mwaba ababyeyi beza birashoboka rero ko wakora byinshi byateza umuryango imbere yawe ikindi batubwiye rero niko batubwiye bati umuryango ni umugabo ndetse n'umugore reka rero mbashimire mwese abari badukurikiye ababanye natwe inshuti zacu abakomeza mudukurikirana reka mbabwire ngo naho utaha bye bye Women TV, our image is the future.